Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya gatanu umurongo wa cumi na kabiri. Kuko muri uwo mugabo Daniyeli uwo umwami yahimbye Belteshazzar habonetsemo umwuka mwiza no kwitegereza, yashoboraga gusobanura inzozi no guhishura ibihishwe no guhangura ibyananiranye. Nuko nibahamagare Daniyeli aze asobanure impamvu y'ibyo. Umurongo wa cumi na kane. Numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe, kandi ko umuco no kwitegereza n'ubwenge bwiza bikubonekaho. Igice cya gatandatu umurongo wa gatatu n'uwa kane, kabusomo wa kane wonyine. Ariko Daniyeli aratona cyane aruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intege, kuko umwuka mwiza cyane yari ari muri we, ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose. Amen. Bongeye kandi kubasuhuza muri uyu mwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Tugiye kuganira hejuru y'umwuka mwiza umuntu w'Imana agomba kuba afite. Umwuka ni we muntu. Iyo umwuka uvuye mu muntu, umuntu ntaba akiriho. Ijambo umwuka rirashobora gusobanura ibintu byinshi, ariko mu ncamake umwuka tugiye kuvuga ni umwuka w'Imana, ari nayo Mana ubwayo. Kuko hari umwuka uyu duhumeka, n'uyu mwuka uba hanze utuma ibyaremwe nabyo bihumeka, ariko hakabaho n'umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana niwo tugiye kuvuga. Umwuka ukurimo niwo werekana ibikorwa byawe, werekana imyitwarire yawe, werekana uwo uri we. Ikitandukanya umuntu n'undi ni umwuka umubaho. Abisi bose uko bangana bafite imyuka y'uburyo bubiri. Harimo abantu barimo umwuka w'Imana, bafite umwuka wa Kristo. Iyo dusomye mu Baroma igice cya munani umurongo wa cyenda uvuko Bibiliya igivuga yeruye, Bibiliya ivuga ngo ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri aba umwuka, niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Agashiramo ngo ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwe. Bibiliya ikavuga ngo abayoborwa n'umwuka ku murongo wa cumi na kane, abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana. Bibiliya ikavuga ngo ntimwahawe umwuka ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha ati aba, aribyo bisobanura data. Bibiliya ikavuga ngo umwuka w'Imana ubwe uhamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Rero aba ni abana b'Imana, abana b'Imana bose bagira umwuka w'Imana, bahawe umwuka w'Imana, bashyizweho ikimenyetso cy'Imana, bashyizweho kashe, ikintu kigaragaza kuko uri uw'Imana, wabaye ingwate y'Imana, ni umwuka wayo uba muri wewe. Nanone hakabaho n'abantu bafite undi umwuka. Iyo dusomye mu Efesi igice cya kabiri umurongo
wa mbere haravuga ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzizi ibicumuro byanyu ibyo mwagenderagamo kera mugakurikiza imigenzo y'isi mugakurikiza umwami utegeka iki kirere ari we mwuka ukorera mu batumvira umwuka ukorera mu batumvira uw'abantu bose bahozemo na ba Pahulo bahozemo na Yohana bahozemo abantu muri tunyoko muntu wese umwuka ukorera mu batumvira umwuka utegeke ikirere ari we mwuka wa Satani ari nabo Satani ni ukuvuga ngo isi yose irimo amagroupe abiri hariho groupe A irimo umwuka w'Imana irimo bagabanye umwuka w'Imana bashigwamo kamere y'Imana n'umwuka wayo hakaba n'abandi n'indi groupe irimo umwuka ukorera mu kirere umwuka ukorera mu bantu batumvira Imana rero jambo ry'Imana riravuga mu Bakorinto ba mbere igice cya 12 umurongo wa kabiri haravuga ngo ta muntu wese umuntu wese wavuga ngo Yesu ni umwami atabibwirijwe n'umwuka nta n'umuntu wavuga ngo Yesu ni ikivume atabibwirijwe n'umwuka biroroshye cyane gutandukanya umuntu ugira umwuka w'Imana n'umuntu udafite umwuka w'Imana aba bantu bose baza bavuga ngo Yesu ni umuzungu baza bavuga ngo Yesu ni umuntu usanzwe bakavuga ngo Yesu ni umuntu ni umunyesiraheli umuntu usanzwe batamubaha bose ikibi batera bafite umwuka wa Satani wo kutunzira Imana wo kudaha iby'Imana agaciro mwene data uyu munsi nashatse kukubaza ngo se nuhe mwuka ugukorera umuntu ufite umwuka w'Imana umwuka w'Imana abadasanzwe umwuka dushaka kuvuga ni umwuka w'Imana apana amarangamutima hari abantu bagira amarangamutima bagira ibyishimo kunezerwa akumva arizihiwe akagira ngo niwo mwuka ahubwo umwuka mwiza tuvuga hano ni umwuka w'indashyikirwa umva uko Bibiliya ivuga Bibiliya ivuga ngo Daniyeli yari afite umwuka mwiza uyu mwuka uvugwa muri Daniyeli ni umwuka wagize wazamutse mu madegre mu nzego urazamuka usumba indi myuka yose yari ihari icyo gihe abapfumu b'i Babuloni bari bafite imyuka ibakoresha abarozi abantu batandukanye abapfumu n'abakonikoni bagiraga imyuka yabo ariko iyo myuka yabo yageraga higarukira ariko Imana ishimwe kuko umwuka utagira aho ugarukira ufite imbaraga zidafite aho zigarukira ufite ubumenyi budafite aho bugarukira ufite gusobanukirwa mu buryo budafite aho bugarukira ni umwuka w'Imana Daniyeli mu buzima bwe yerekanye umwuka mwiza jambo ryanejeje cyane ni ijambo umwami yamubwiye ngo numvise bakuvuga ko muri wewe harimo umwuka mwiza umwami yarabihamije ab'i Babuloni barabihamije baravuze ngo muri Daniyeli harimo umwuka mwiza Daniyeli yagiraga umwuka mwiza ijambo ry'Imana twasomye ni ijambo rivuga hejuru y'ibirori byabaye ibirori byabaye umwami abona intoki zandika ku rusika zirandika yari yakoze iki umwami yari yafashe ibyo bakoreshaga mu rusengero rw'i Yerusalemu abizana kubikoresha mu birori by'abapagani bituma Imana iraka impamvu umwami yabikoze ntiyari afite umwuka w'Imana yari ari mu mwuka mubi ukorera mu batumvira kandi ikintu kigaragaza kuko abantu bafite umwuka mubi
badafite umwuka mwiza w'Imana basuzugura iby'Imana. Icyo ni icya mbere, basuzugura iby'Imana. Ibyinshijwe agira ngo mbabwire bantu b'Imana, ikintu cyose Imana yaha agaciro zugiha agaciro. Waba ubona kimeze amafuti, wabona kitakwiriye, uzugiha agaciro. Nimba hari umuntu Imana yatoranyije, uzumuha agaciro. Nimba ari itorero rya Kristo, uriha agaciro. Hari abantu bahagurutse kuvuga uko bishaki, hari abantu bahagurutse gutekereza uko bishaki. Ati itorero, amatorero yabaye menshi, amatorero yabaye business, abakozi b'Imana babaye abatekamutwe. Yego, hariho ibi bibiri. Hariho origin, hari itorero ry'ukuri, hakaba n'amatorero y'ibinyoma. Hariho itorero rya Kristo rikwiriye guhabwa agaciro, rigomba gusobanurwa n'abanyamwuka, rigasobanurwa nawe. Hakaba n'abakozi b'Imana b'ukuri batari aba feki Imana yahamagaye. Urakwiriye guha iby'Imana agaciro, iby'Imana yaha agaciro. Uhereye ku muntu Imana yaremye umuha agaciro, kuko Bibiliya itubwira ngo yamuremye mu ishusho yayo. N'ibituzengurutse byose bifite agaciro kuko ari Imana yabiremye. Noneho ikiruta byose, ibintu by'Imana byejejwe, abakozi b'Imana, itorero, icyo Imana ivuze, ijambo ryayo, kuriha agaciro. Uyu Belushazar amaze kurarika abatware bose, yigira uko ashatse, yigira icyo atazi, kubera kuko nta mwuka w'Imana. Muzane n'ibikombe n'ibiki byose byakoreshwaga mu rusengero rw'Imana, arabiza. Amaze kubizana, Bibiliya yatubwira ngo Imana iramwandikira ngo wapimwe mu bipimo byose, uboneka udashitse imbere y'Imana. Yamwandikiye mu rurimi atumva. Ku murongo wa gatanu avuga ngo uwo mwanya haboneka intoki z'umuntu zandika ku rusika ruhomye rw'inzu y'Umwami, aherekeye igitereko kitabaza. Umwami abona ikiganza cyandika, abibonye mu maso he harahinduka ukundi. Ahinduka ukundi, gutekereza kwe kumuhagarika umutima, ingingo z'amategeko ye zikika ingingo z'amatako. Ntabwo ari amategeko, amatako zikika intege, kandi amavi ye arakomangana. Umwami atera hejuru ati nimuzane abapfumu n'Abakarudayi n'abacunnyi babashe gusomaga izo nzandiko. Abantu barasoma birananira, bananirwa gusobanura. Nuko rero bimaze kunanirwa, bamubwira amakuru ati ku ngoma ya sogokuru waba hariho umuntu bitaga Daniyeli, wewe waramwibagiwe, ariko uwo Daniyeli niwe muntu wari ukomeye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, niho twasomye ngo uwo muri wa Daniyeli ngo habonetsemo umwuka mwiza. Umwuka mwiza muri Daniyeli habonetse umwuka mwiza, uwo mwuka wari uzi kwitegereza. Umwuka mwiza uzi kwitegereza ugasobanura inzozi, ugahishura ibihishwe. Umwuka w'Imana uzi kwitegereza, uzi gusobanura inzozi, uzi no guhishura ibyahishwe no guhangura byananiranye. Bene data, dukeneye umwuka. Umwuka w'Imana dufite tugomba kuwuha umwanya, tukawuha n'agaciro, tukawuha rugari, kuko niwe ufite kwitegereza, niwe ushobora gusobanura ibi bintu bisobetse by'iki gihe. Kandi uwo mwuka niwe uzi guhishura ibyahishwe,
uwo mwuka kandi niwo uzi guhangura ibizananira. Ibizananira. Ibaburoni bari bafite amafaranga, bari bafite amazu, bari bategetse isi. Ubimenye. Bari bafite power, imbaraga. Bakagira ubwiza, glory. Bakagira money. Ariko bananiwe gusobanura. In simple écriture. Bano, a simple scripture. Writings, zanditswe hariya n'ikiganza gusa. Umwami witwa ko ari umwami, amatako arakuka, ingingo zirakomangana, umutima urahagara. Ahamagara abafuma, ahamagara abantu bose, bananiwe. Bamubwira amakuru ya Daniel, Daniel baramuzana. Aramubwira ngo muri wewe numvise bakuvuga. Reka mwene data, inkuru bakumvaho, bumva inkuru y'ibikorwa by'umwuka mu buzima bwawe. Tibumva inkuru zindi z'incyamugo. Ibikorwa by'umwuka mu buzima bwawe. Icyo Daniyeli yarazwiho, yarazwiho ko muri we hari umwuka mwiza. Icyaduha tukamenyekanaho ko muri twe harimo umwuka mwiza. Umwuka uzi kwitegereza, umwuka uzi gusobanura ibyahishwe, umwuka uzi gusobanura inzozi, umwuka uzi guhangura ibizananira. Daniyeli bamaze kumuhamagara araza. Daniyeli asobanura izo nyandiko. Daniel aramubwira ati umva nyagasani Imana isumba byose yahaye so Nebukadinezaruga no gukomera n'ubwiza n'icubahiro. Abantu bakomoka, abantu bamoko yose n'indimi zose. Nuvuga ngo ibintu byose byari munsi yiwe. Bibiliya yavuga ngo aramubwira ngo ariko yishira hejuru. Bituma rero acishwa bugufi. Amubwira amateka, amubwira ubutumwa bwiza. Ariko reka manze mbasomere uko yamubwiye. Amoko yose y'indimi zari zitari zimwe baramutinyaga bagahinda umushitsi imbere ye. Kubw'icyubahiro Imana yamuhaye. Yicaga uwashatse kwica agakorokora, uwashatse kurokora, yogezaga uwashatse kogeza agacisha bugufi uwashaka gucisha bugufi, ariko yishira hejuru yinangira umutima, bimutera kuba umunyagiti, kuba umunyagitinyiro mu zo yakoraga. Niko gutungwa, niko gukurwa ku ntebe y'ubwami, maze icyubahiro cye bakimukuraho. Nuko yirukanwa mu bantu, umutima we uhindurwa nk'uw'inyamaswa. Abana n'imparage, akarisha nk'inka, umubiri we utondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kugeza aho yamenye ko Imana isumba byose ariyo itegeka ubwami bw'abantu, kandi ko ibwimikaho ubushake. Ubaho yamubwiye amakuru ya Nebukadinezari ko yishize hejuru Imana yamuhaye icyubahiro. Ariko umunsi umwe Imana imukuraho, imujana ahantu yamara imyaka 7. Aramubwira amuva nawe ga rero amakuru yawe. Ariko wewe umwana we Belushazari, tiwicishije bugufi umutima wawe nubwo wamenye izo zose. Reka mbabwire mwene data, impamvu amakosa y'abantu bakora si ukugira ngo uyamenye gusa, ni ukugira ngo nawe wige mvuka yasubiremo. Dufite abantu baba barepeta amakosa y'abandi bakoze. Nshuti muvandimwe, Daniyeli aramubwiye ngo wamenye amakuru ya so Nebukadinezari, umenye ukuntu yishize hejuru Imana imucisha bugufi kugeza amenye ko Imana isumba byose ariyo itegeko bwayo. None we unaniwe kwicisha bugufi, waramenye amakuru. Kibazo ni ukumenya amakuru kugira icyo uyakora.
ahubwo wishize hejuru ugomera Uwiteka nyirijuru bakuzanira ibintu byo mu nzu yayo kugira ngo wewe n'abatware bawe n'abagore bawe n'ishoreke zawe mubinyweshe vino maze uhimbaze ibigirwamana by'ifeza n'izahabu n'imiringa n'ibyibiti ariko Imana ifite umwuka wawe ukuboko kwawe Imana n'umwuka ikaba ifite n'imyuka y'abantu bose bari ku isi mu maboko yayo mbese Imana icyubahiro idufitiye imyuka twe kwishyira hejuru kandi dushakisha n'umwuka wayo nyiri guhumeka igendere nyiri kumenya imigendere yawe yose turakayishimye nicyo gitumye itegeka icyo kiganza kiza kirandika iyi nyandiko kandi ibyanditswe nibi tuvuze ni mene tekel ufarisi kandi bisobanurwa ngo bityo mene bisobanurwa ngo Imana ibaze imyaka umaze ku ngoma yishyira iherezo tekel bisobanurwa ngo wapimwe mu bipimo ugaragara kudashitse Imana ibaho umugisha Imana ibagirire neza ndabifuriza umwuka w'ikirenga ibikorwa byanyu bikarangwa n'umwuka w'indashyikirwa kuko umwuka mwiza mu cyongereza bavuga ngo excellent spirit bivuga ngo umwuka w'agaciro umwuka w'Imana ugira w'agaciro nta kindi kintu kigira agaciro umwuka w'Imana n'uw'agaciro n'uw'uburemere urahenze mwiza n'uwo Daniyeli yari afite rero umwuka wo muri Daniyeli wari ufite ibintu bigera kuri 20 warangwa umwuka mwiza wabaga muri Daniyeli warangwaga n'ibintu 20 tutarabivuga Daniyeli kandi aratona ku ngoma y'umwami Dariyo bamutorana n'abandi kugira ngo bayobore izindi ntara ariko Daniyeli kubera umwuka w'Imana wamubaga mwiza arazamuka aratona kuruta abandi batware bose bindi nta kindi cyatumaga Daniyeli atona agaragara ari mwiza nuko umwuka w'Imana wamubagamo akamukoresha ibintu by'indashyikirwa akagira imyitwarire myiza nta umwuka w'Imana watumaga atagira icyo apfa n'Imana no ku mategeko y'Imana abantu bamubonye baravuga ngo Daniyeli yatoye n'umunyagano uyu muntu ni iwaga nta mwuka w'Imana bari bafite ibo bari buzuye umwuka uri contraire w'ishari w'ubwicanyi umwuka wo kunaniza abandi Bibiliya iratubwira ngo baramugambanira bavuga ngo Daniyeli ntagicumuragira Daniyeli ntashakira Daniyeli ntarwangakira Daniyeli ntazayiba Daniyeli ntazatukana Daniyeli ntazayirata Daniyeli icyo twamushaka kugira ngo tukimuboneho keretse dushatse inyenda muvano mu mategeko ahuye n'Imana ye turebe ukuntu tumukura ku Mana noneho bitukora ku Mana ye Daniyeli turamubona uva umuntu ufite umwuka w'Imana umuntu ufite umwuka w'Imana ahuhurira nawe ni ku Mana ni ku bijyanye n'iby'Imana aho naho Daniyeli yigeza imukira Imana ye abe no mukaga yakomeje kuyiringira we yarazi yuko ariyo yica kandi gakiza Hirya y'ibihigo by'intare yaha uniyo bugingo Imana ye yasaga niyamuhararutse ikunda ko bamujugunya mu rwobo rw'intare nishiri kuzimu kandi nikurayo Hirya y'ibihigo by'intare yaha uniyo bugingo Daniyeli baramugambanira baravuga ngo
tuzane itegeko riramya ikiremwa ritaramya umuremyi, riramya ikigwamana ritaramya Imana. Niho duhura na Daniyeli mu bijyanye n'amafaranga muri ekonomi, mu cyubahiro ntibamusanzeyo, mu kwirata, mu bindi bintu bidasanzwe bisanzwe bigiga abandi bapfa uyu munsi Daniyeli we ntibabimusanzemo. Daniyeli gusa bavuze ngo turamusanga mu mategeko y'Imana yo kubaha Imana, naho tumukuba. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo ijambo rya mbere mu bijyanye n'umwuka wari muri Daniyeli, nidushaka tuvuge ibintu birindwi gusa, birindwi. Noneho ejo tuzakomerezaho tuvuge ibindi bisigaye. Umwuka wa Daniyeli wari umwuka wejejwe, uri clean spirit, utanduye. Niyo mpamvu atashakaga kwandura. Bibiliya yatubwira ngo Daniyeli agambirira mu mutima we kutanduzwa, kutiyandurisha ibiryo. Uburyo ibiryo byanduje abantu benshi muri ino si bandujwe n'inda. N'aya masamba mbabwira, hari abantu bamaze guhemuka kuvuga, hariho abantu bamaze guhemuka kuvuga. Umwuka mwiza wari muri Daniyeli ijambo rya kabiri wari umwuka wamuzaniraga gutona, ubutoni. Umwuka iyo ufite Daniyeli ngo yaratoye imbere y'inkone y'umwami babarya ibishimbo. Ntiyatoneshejwe n'amavuta yisize, ntiyatoneshejwe n'ibiryo na vino, yatoneshejwe n'umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana kandi wagiraga ubwenge no gusobanukirwa. Nta muntu ufite umwuka w'Imana w'ijiji. Daniyeli yarajujutse. Igihe bazanye ibizamini bamaze kwiga hamwe n'abandi bantu bose b'i Babuloni, kubera umwuka w'Imana aho barimo, ba Daniyeli babaye aba mbere barasobanukirwa. Umwuka, ijambo rya kane, umwuka wari muri Daniyeli wari umwuka wo kudacika intege. Bibiliya yatubwira ngo nuko Daniyeli igice cya mirongo makumyabiri na rindwi, nuko Daniyeli agumaho ageza ku mwaka wa mbere w'umwami Kuru ari ku ngoma. Nuko Daniyeli aguma aho. Daniyeli, umwuka w'Imana utuma ukomeza, utuma uramba. Daniyeli yabaye ku ngoma nyinshi. Bibiliya iravuga ngo ni ijambo ryose ry'ubwenge no kumenya icyo umwami yabazaga, yabonaga arusha abandi abakonikoni n'abapfumu bose bari mu gihugu cyose, mu gihugu cye cyose, inkubwe icumi. Nuko Daniyeli agumaho akomeza kugeza ku mwaka wa mbere w'umwami Kuru ari ku ngoma. Daniyeli kubera umwuka wari umurimo yageze ubwenge ndetse agira aranakomeza. Si umwuka ukurangiriza, ni umwuka ugukomeza. Daniyeli yakomezanyije wa mwuka aguma uko yari ari kugeza. Ijambo rya kabiri wari umwuka w'amahoro, umwuka utuje w'amahoro. Ijambo rya gatandatu, umwuka utuje w'amahoro, wabisoma ku gice cya kabiri umurongo wa cumi na gatatu kugeza ku wa cumi na gatandatu. Umwuka w'ubushizi bw'amanga, igice cya kabiri cumi na gatandatu. N'umwuka wo gushima, igice cya kabiri umurongo wa cumi n'icyenda. Daniyeli yari afite umwuka utiyanurisha, umwuka w'ubutoni, umwuka wo gusobanurwa, gusobanukirwa, umwuka wo gukomeza, umwuka w'amahoro, umwuka w'ubushizi bw'amanga. Ntiyatinyaga kubwira umwami, yamubwira ngo mwami, ariko wowe turagashima Imana, turakamenyesha, turakayipfukamira, wa mwami we, wa mwami we. Yabwiye Nebukadinezari ngo icyo giti ni we wishize hejuru
uzoja kubisha umwuka w'Imana umwuka mwiza w'Imana arangwa no kutandura akagutonesha ukagira ubwenge ugakomeza ukagira amahoro ukagira ubushizi bwa manga ukaba umuntu ushimye Daniel yashimiraga abami agashimira n'abantu mu gushima ni twamaze kuvuga icyo gice Imana ibahe umugisha mukomereze mu mwuka w'Imana ijambo ry'Imana ridufashe kandi tuganze Amen.